Sitopu ni akarusho, iri gutanga amafaranga y'igishoro, ariko nabonye ko utakuramo account ebyiri ngo bikunde, ariko muri bwa mbere urakanda kuri hano, ariko ngewe ndi hano, ariko wowe urakanda ngo ngweretse hano, urabona kanda. Reka nze rero ninjiremo muri app yanjye, mwereke ukuntu imeze mo ndani. Iyi app iri gutanga amafaranga, ni app pe, ni akarusho. Nanjye ubwanjye ntabwo nari ndi kubyizera, ahubwo nabonye ko pe ari nziza kandi iri gutanga amafaranga nta gishoro. Igihe bitarajyamo rero, ndakwibutsa gukanda subscribe, ubundi na like, unayisharinge na comment, link urayisanga muri description. Rero iyi rero, dore ukuntu imeze mo ndani, mo ndani dore ukuntu imeze app yacu, muri kuyibona ukuntu app yacu, dore ukuntu imeze, dore amafaranga mfiteho. Nanyuze hano kuri cash out, ndabizi nyine nawe muri kubireba, mushake cash out ahiri, ntabwo nakwirirwa ndayikandaho, kandi ndi kubona Chrome yanjye itakuzanira iby'ibibazo. Mu buryo ukorera amafaranga, uzaza kuri earn, uzakanda referral people, ese uko ngiye kuri ko ngiye ukuntu wakura amafaranga nta gishoro. Reka nze kuri cash out, kuri cash out kare turaza kuri cash out. Rero ninza kuri cash out, ngiye kureba amafaranga ngiye kuba mfite kuri cash out, reba amafaranga mfitemo muri cash out, amafaranga yo mfitemo, yo balance ayo mfitemo, nizeye ko muri kuyareba, na cash out amount ngo muri kubibona. Ngewe ubwo kanzize n'uburyo bwo kureba videwo, uburyo bwo kureba videwo kuri videwo, nizeye ko muri kuhabona, ntabwo ndongera kubireba kuko ntabwo muzi gusoma videwo, ntabwo mwayoberwa nanditse videwo. Ugiye gukora videwo, uzaza kuri earn, uzakanda earn, uzaza wikandire kuri earn, uzaza ukande hano handitse earn, uzakanda handitse earn, uzakanda uhakande, uzakanda ubona ko bariho ibihumbi bigeze nko muri 20 kureba ino videwo gusa, kuyireba gusa ukora akari 20,000. Ni ukureba ko ari 20,000. Njye rero ndayikandaho, ndayikandaho ariko n'uba ufite interinete irihuta kurusha njyewe, ndayikandaho teramo akatira, nikande kuri start, nkande start failed. Hano biranze kureba videwo, ariko ndabiretse, ariko njye niko nazikoresheje videwo z'umunsi nazimaze, ariko birakunda. Uri kureba ko gusharinga cyangwa guhuza WhatsApp baguhaga 10,000, no gusharinga baguhaga 10,000, ariko nakubwira cyo gusharinga, ikintu cyo gusharinga ni icya mbere cyo nakubwira cyiza gikura amafaranga, kamwe kigusharinga, urakanda no gusharinga, sibyo? Okay, hano gusharinga urebe ukuntu utanga amafaranga, kuko nyine uyu munsi nyine nabikoze, ariko iyi app uyikoreshe pe, no mu gusharinga niko nazikoresheje, ko nzabereka ejo neza ukuntu wakura amafaranga kandi byihuse, ariko nizere ko mwabibona. Mu buryo bwo gukorera mbereke, hari uburyo bwa task cyangwa ubundi amafaranga, ni amafaranga kabisa, ariko unyandikire ndagufasha, unyandikire ndagufasha, nomero nayisizemo, ndakubwira neza unyandikire, kuko amafaranga pe ntiyagucike, amafaranga ni menshi cyane pe, reba amafaranga ni menshi, amafaranga ni menshi, amafaranga ni menshi, nduyange kabisa pe. Nyandikira muri comment ubundi ngufashe, amafaranga nduyerenge, reba bino bihumbi bigeze mu 100 mbikore mu minota 10 gusa, kandi no gutumira umuntu, gusaba rero ubikore, kandi ukanda like, sub.